Yongeye kubaha ikaze bakunzi mwese wa Kigali Magics amuherereye hose ndabashimira cyane ndetse ndabashimira inkunga yanyu mukomeza kudutera mwumva ibiganiro byacu bigiye bitandukanye tugenda tubategurira umunsi ku munsi ndetse turabyishimira cyane n'uburyo mukomeza kuduhamo ibitekerezo ku buryo ibiganiro tugenda dukora bitandukanye tubasha gukosora ibyo bitagenze neza mu biganiro bivanze mbaha ikaze rero kuri uyu munsi Kigali Magics igutegurira ibiganiro byibanda ku myidagaduro amakuru y'imikino amakuru utapfa gusanga ahandi n'inkuru ziba zitangaje utapfa kubona ahandi hantu hose. Kuri uyu munsi ndashaka kugaruka ku nkuru zagiye zicicikana mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye ndetse no ku mbuga nkoranyambaga aho nyina w'umuhanzi Diamond Platinumz yizihije mu buryo budasanzwe imyaka itatu amaranye n'umugabo avuga ko yamusubije ibwana mu rukundo. Nyina w'umuhanzi Diamond Platinumz Bisandra Sanula uzwi nka mama dangote yizihije imyaka itatu amaranye n'umugabo avuga ko yamuhaye urukundo rwamusubije ibwana. Nyina wa Diamond kuri ubu ari mu munyenga w'urukundo n'umugabo uzwi ku mazina ya Uncle Shamte hamwe n'umugabo ntibasaba kugaragaza ko baryohe n'urukundo babinyujije ku mbuga nkoranyambaga bakoresha. Mama Dangote na Shamte babanye mu buryo bweruye mu mwaka wa 2017 nibwo babanye ndetse babyereka imiryango yose. Kuva aba bombi batangira kugaragaza ko babana abakoresha imbuga nkoranyambaga muri Tanzania bagiye babibasira cyane kubera uburyo bigaragaza mu rukundo bikora nk'iby'abakiri bato. Nyina wa Diamond kuri ubu ari kuzuza imyaka 49 y'amavuko. Abinyujije ku mbuga nkoranyambaga ze akoresha yasangije abamukurikira amafoto atandukanye ari kumwe n'umugabo we bombi bari mu rwogero rwa piscine. Uyu mubyeyi yagaragaje ko aryohe n'urukundo yahawe n'umugabo wa gatatu wasimbuje se w'umuhanzi Diamond Platinumz. Uyu mubyeyi yahamije ko ubu aryohe n'urukundo kuko we ngo rwamusubije mu bihe by'ubuto. Ni ibintu biba bitangaje cyane nubwo uyu mumama mama dangote nk'uko azwi cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu gihugu cya Tanzania afite umusore ndetse mukuru cyane bigaragara ko ashobora no kuba yinganyinga uyu witwa ko ari umugabo wa nyina akaba ari bitabuza ko nawe yaba yabuno bakundana ndetse bakabijyama cyane rero mu nkuru zimaze iminsi zicicikana n'uburyo bombi baryohewe n'urukundo aho bakomeza kwigaragaza ahantu hose hatandukanye ndetse bakanabigaragaza ku mbuga nkoranyambaga kuba bakurikira ndetse n'inshuti zabo ko bakundanye cyane ndetse iby'urukundo rwabo ari urukundo rukomeye cyane. Uyu mubyeyi rero yakomeje gutangaza ko urukundo akunzwe n'uyu mugabo we wa gatatu wasimbuye ise wa Diamond Platinumz ari urukundo rumuryoheye cyane ndetse avuga ko rwamusubije bwana. Ndabashimiye cyane rero n'inkuru nte nabateguriye kuri uyu munsi. Komeza kwibutsa gukanda subscribe kugira ngo ibiganiro byacu dutegura bijye bibasha kukugereraho igihe ndetse inkuru nk'izi ngizi nakagaruka. Ciao ciao.